ntabwo igihe turimo cyoroshye, igihe turimo kirakomeye, igihe turimo kiradusaba kwizera gushikamye cyane, igihe turimo kiradusaba rwose gushikama ku Mana, kandi tukizera tudashidikanya yuko Uwiteka ari we uyobora imibereho yacu. Dusenge cyane kugira ngo rero n'ubundi Imana ikomeze ibane natwe kandi ikomeze iyobora ijambo ryayo muri aka kanya, bityo Kristo ahabwe icyubahiro natwe duhabwe umugisha. Nk'uko rero iyi nsanganyamatsiko mureba imbere yanyu ariyo twaganiriyeho mbere, n'ubundi turukomeze tuyiganireho umugabane wa kabiri. Twahoze tubireba umuntu wese ku giti cye uko ibintu byagiye bigenda n'uko bigomba kugenda, ariko by'umwihariko noneho tugiye kurushaho gusesengura turebe ese niba ibi bintu tubyumva tukabyumva nk'amagambo, igihe cyacu turiho uyu munsi wa none tukaba tutabizi. Umuntu uyu munsi wa none ntabwo yakumva ukuntu yabuzwa uburenganzira bwo kujya ku isoko guhaha kandi afite amafaranga. Umuntu ntabwo yumva ukuntu ashobora kubuzwa kujya muri banki kurotera amafaranga kandi ari we yabikije, ari nawe iyo konti yanditseho. Umuntu ntabwo yumva ukuntu yaba yarize afite diplome ngabuzwa uburenganzira bwo gukora akazi kandi yarahawe iretera imwemerera gukora akazi. Umuntu ntabwo yumva ukuntu yajya kuri sitasiyo gusaba esanse akabuzwa uburenganzira bwo guhabwa esanse ku mpamvu z'uko hari ikintu runaka atubahirije. Umuntu ntabwo yumva ukuntu ashobora kubuzwa uburenganzira bwo kujya mu muhanda kugenda, ntabwo yumva ukuntu yabuzwa uburenganzira bwo kujya muri gare gutega imodoka afite amafaranga, cyangwa se rimwe na rimwe akumva atasobanukirwa ukuntu yabuzwa uburenganzira bwo gukoresha umutungo afite ari we waruhiye, ari we wawushatse. Ariko ibyo bintu bibiri tubwira ko ari ahantu byabaye, kandi tubwira neza uburyo abo byabayeho uko babyitwayemo. Reka tujye mu gitabo cya Esiteri mu gice cya 3, turasoma umurongo wa mbere dukomeze. Ese abo mu gihe cya Esiteri babyitwayemo bate? Twibuke ko umutwe w'icyigisho uvuga ngo ikibazo cyo kuramya igisubizo kigomba gutangwa na buri wese. Tugiye kumva tureba umugabane wacyo wa kabiri. Iki kibazo ntabwo ari ikibazo umusore azajyaho inama na papa we na mama we ngo amufatire icyemezo. Ntabwo iki kibazo ari ikibazo umugabo n'umugore bazahurizaho ngo umuntu wese atange igisubizo. Burya mu ishuri gukopera birashoboka, mwarimu akubajije ukabasha kwandika ibyo mugenzi wawe yanditse. Ariko ikibazo cyo kuramya cyo ni ngombwa ko umuntu wese ku giti cye agomba kwitangira igisubizo, kandi si ukugitanga mu magambo, ahubwo agomba kugaragarisha imibereho ye, guhitamo yahisemo. Bavandimwe banjye, ni igihe gikomeye cyane. Muri Esiteri haratubwira ngo iki? Morodekayi asuzugura Hamani nawe ashaka kurimbura Abayuda. Aha turabona ikibazo cyabaye ku muntu umwe witwa Morodekayi, nk'urugero tugiye kureba rw'icyigisho twize mbere ya saa sita. Morodekayi yasuzuguye Hamani nawe ashaka kurimbura Abayuda. Ngira ngo Morodekayi amateka ye twese turabigishwa wa Bibiliya turayazi, yari Umuyuda kandi akaba yari umukozi ku irembo ry'ibwami. Hamani yari umuyobozi wingirije umwami cyangwa se nka minisitiri w'intebe mu gihugu cy'Abamedi n'Abaperesi. Ni ukuvuga ngo iki gihe Abayuda bari bakiri mu buhungiro, hari mu gihe cy'umwami Ahasuwerusi. Umurongo wa mbere avuga ngo hanyuma y'ibyo umwami Ahasuwerusi akuza Hamani mwene Hemedata Umwagagi, amugira umutware mukuru, intebe ye ayiha icyubahiro, ayirutisha iz'abatware bose bahakanywe. Ndagira ngo twibuke dusubira inyuma gatoya amateka y'uyu muntu Ahasuwerusi yakujije witwa Hamani. Hamani turimo turumva yuko yari mwene Hemedata. Uyu Hemedata batubwira aha ngaha, batubwiye ko yari Umwagagi. Ndagira ngo abafite Bibiliya muzirambure turebe mu mateka uyu muntu ngo yari indi. Nubwo ntaza gusoma cyane iby'amateka y'uyu muntu, ariko ndashaka kuyababwira kugira ngo muze kumenya neza ko ibyabaye aribyo bizongera kugira gute, aribyo bizongera kubaho. Nta gishyashya kizaduka munsi y'ijuru. Ibyabaye kera bigomba kongera bikagaruka nk'uko tugiye kubibona. Tubona mu gice cya 15 cy'urwandiko rwa mbere rwa Samweli, Sawuli ategekwa kurimbura Abamaleki.
nimuza gusoma muzasanga muri iki gice umurongo wa 32 aho Samweli yavuze ngo, maze Samweli aravuga ati nimunzanire hano Agagi umwami w'Abamaleki. Nuko Agagi aza harakimbagira aravuga ati erega intorezo z'urupfu ziracitse. Samweli aravuga ati nk'uko inkota yawe yahinduraga abagore imfusha, niko na nyoka azaba imfusha mu bandi bagore. Nuko Samweli atemagurira Agagi imbere y'Uwiteka i Gilugari. Bavandimwe, nagira ngo iki kintu mucyiteho, nk'uko tubonye ko Samweli yatemaguye Agagi imbere y'Uwiteka Abisiraheli bose bateraniye aho, twibukiranye yuko Morodekayi n'Abayuda bari munsi y'ubutware bwa Hamani cyangwa se bwa Hasuwerusi, bakomokaga ku Bayuda abo Samweli yakomokagamo. Nubwo bari baranyazwe bakaba barabanyagano, ariko uyu muntu bita Hamani yakomokaga muri uyu muryango w'Abagagi kwa Hamedati. Byumvikane ko yari afite inzika mu mutima we z'ibyo Samweli yakoreye sekuruza. Umwami w'Abisiraheli, umwami wa mbere Sawuli, yari yanze kwica uyu mwami nk'uko tubibonye. Yari umwami w'Abamaleki, aramurokora. Niyo mpamvu yaje imbere ya Samweli akimbagira yumva nta kintu ibintu bitwaye. Ariko kubw'itegeko ry'Imana, Imana yari yatanze mu gice cya 15, Sawuli akabwirwa yuko agomba kurimbura rwose Abagagi, Abamaleki, nk'uko tubisoma mu Gutegeka kwa 2 igice cya 25 kuva ku murongo wa 17, aho Imana yari yatanze itegeko ry'uko Abamaleki bagomba kuzarimburwa rwose bagasibangana munsi y'ijuru. Ibi bintu Sawuli yanze kubishyira mu bikorwa, amurokorana n'ibindi bintu byinshi ntabwo aricyo tugiye kwiga. Ariko igihe yamurokoraga yaje akimbagira yumva afite uburenganzira bwo kubaho nk'umwami, ariko Samweli amutemagurira mu maso y'Abayuda bose bareba ibi bintu. Abagize amahirwe yo gukomoka kuri uyu muntu bazirikanye iki kintu cyabaye kuri sekuru cyangwa kuri se cyangwa kuri sekuruza, aricyo cyateye Hamani kuzirikana cyane umuntu bita Morodekayi, ko nawe akomoka muri uwo muryango wishe sekuruza bitaga Agagi. Aha rero turimo turabona uburyo hanyuma y'ibyo umwami Ahasuwerusi akuza Hamani mwene Hamedati umwagagi amugira umutware mukuru. Intebe ye ayiha icyubahiro, ayirutisha iz'abatware bose bahakanywe. Yari agize amahirwe abonye igihe cyo kwihimura ngo azakore nk'uko Samweli yakoreye sekuruza. Abagaragu b'umwami bose babaga bari ku irembo baramupfukamiraga bakamuramya, kuko umwami ariko yari yategetse. Ndagira ngo mubite iki kintu, abagaragu b'umwami babaga ku irembo ry'umwami, si umwami nyirizina bapfukamiraga, ahubwo bapfukamiraga umuntu bita Hamani. Umwami arabitegeka, arabisinya, yemeza ko abantu bose bari ku irembo ry'umwami nk'abagaragu be bagomba kuzajya babona Hamani bakamupfukamira kandi bakamuramya. Uyu munsi wa none mu isi hari ubutegetsi buvuga ko buhagarariye Imana, bugahuza iby'Imana ndetse n'ibya politiki. Ubundi nk'uko twabyize mbere, Imana yonyine ngo twabisomye muri Zaburi niyo ikwiye gupfukamirwa kandi niyo ikwiriye kuramya. Ariko uyu munsi wa none nk'uko tubisoma mu byanditswe byera kandi twabyize, twabonye ubupapa bwarihaye umwanya w'icyubahiro cy'Imana, kandi buvuga yuko igihe cyose umuntu yabuza imbere akabwicurizaho ibyaha, akabusobanurira uko yakosheje, imbabazi padiri cyangwa musenyeri cyangwa papa babasha gutanga, izo mbabazi rwose zingana n'iz'Imana yatanga. Ubwo byumvikane ko icyubahiro Hamani yashakaga cyagombaga Imana yonyine cyo gupfukamirwa kandi akaramywa. Icyo cyubahiro uyu munsi wa none gifitwe n'ubutware bwa Kiliziya Gatolika, aho umwami yatanze itegeko ry'uko abantu bose bari ku ntebe bari ku irembo ry'umwami bakwiye kunamira Hamani. Ni nako uyu munsi wa none tugiye kubona uburyo za leta zo ku isi zigiye guhatira abantu kuramya ubupapa buvugwa muri Bibiliya nk'inyamaswa yavuye mu nyanja. Abagaragu b'umwami bose babaga ku irembo baramupfukamiraga. Ibi bintu bari barabishoboye, ibi bintu babishyiraga mu bikorwa rwose. Ariko haje kubonekamo kirogoye, haje kubonekamo umuntu
ushaka gutandukana n'ibyo abandi bakora. Haje kubonekamo umuntu wagerageje kandi arabishobora, yanga gupfukamira Hamani, yanga gushyira mu bikorwa itegeko ry'umwami. Uyu muntu yitwaga umunyagasuzuguro, uyu muntu yitwaga umufungamutwe, uyu muntu yitwaga umuntu w'umuhezanguni ku mpamvu z'uko abandi bahindiraga umushyitsi itegeko ry'umwami, babona Hamani aje bakunama bagapfukama kandi bagashyira mu bikorwa ibyo avuze byose. Ariko habonetse umuntu witwa Morodekayi, kuko umwami yari yarategetse ko bazajya bamuramya. Morodekayi aza kugaragara nk'uko tubisoma, ariko Morodekayi we ntiyamupfukamiraga ngo amuramye, yaje kugaragara nk'umuntu utitaye ku itegeko ry'umwami. Abami bayoboye ibihugu, ariko Morodekayi we yari yicaye ku ntebe y'icyubahiro, agahuza ibintu bibiri. Yari yicaye mu mwanya nk'uko twabibonye ku murongo wa mbere, batubwiye ngo amugira umutware mukuru, intebe ye yiha icyubahiro yitwishiza abandi batware bose, ariko ibi bintu akabifatanya no gushaka kuramywa. Mu yandi magambo, yafatanyaga ubutegetsi bw'isi akabwongeraho gushaka guhinduka imana kuko yashaka ko bamusenga. Reka dukomeze umurongo wa 3. Bukeye abagaragu b'umwami bari ku irembo ry'ibwami. Mwumve iki kiganiro ahantu cyatangiriye. Abagaragu bahakanwaga na Morodekayi ku irembo ry'ibwami, ubwabo bibarije Morodekayi bati, ni iki gituma ucumura itegeko ry'umwami? Si abagaragu bayimubajije, hari ubwo ari umuyobozi runaka ubimubajije, hari ubwo Hamani yari yamenye ibi bintu, hari ubwo umwami yari yamenye ibi bintu. Abagaragu bagenzi nibo bamubajije bati, ni iki gituma ucumura itegeko ry'umwami? Kuko umwami aba afite abashinzwe kumumenyera amakuru yo bashyira mu bikorwa amategeko ye hirya no hino. Umurongo wa 4, bigaragara ko umurongo wa 3 nubwo bamubajije ntabwo Morodekayi yigeze abasubiza. Bavane iki kintu mucyiteho. Hirya no hino hari abagaragu b'umwami baba bahanyanyagiye, kandi aba bantu bashinzwe kugenzura umuntu wese udashyira mu bikorwa itegeko uko ryaba ryatanzwe kose, hatitawe niba iryo tegeko risuzuguza Imana, hatitawe n'iryo tegeko rigahisha amategeko y'Imana, hatitawe ku ngaruka mbi cyangwa nziza ripfa kuba ryatanzwe n'umwami. Biba bikwiye kumvirwa, kandi hari abantu bashinzwe kugenzura ko ibyo bintu bishyirwa mu bikorwa. Bamubajije rimwe ntiyasubiza, bamubaza kabiri ntiyasubiza, ntabwo n'inshuro bamubajije. Umurongo wa 4 uratubwira ngo bakomeza kumuhana uko bukeye, bamubwira ati, nyamuneka ibi bintu wabikoze bigutwaye, nyamuneka ibi bintu ko byatuma ukomeza imibereho yawe neza, ibintu ko byatuma abana bawe biga neza, ibintu ko byatuma akazi kawe gakomeza kakajya imbere, ibi bintu kubikora bigutwaye. Bakomeza kumuhana uko bukeye. Uyu munsi wa none hari abantu barimo batanga inama zitandukanye, atabyumviye babiregera Hamani ngo barebe ko yemera ibya Morodekayi, kuko yari yireguje ko ari umuyuda. Abayuda mwiriwe, hari ikintu kimwe ngiye kubabwira n'uburyo somo ntariteguye, ariko ndashaka kuribaha. Ndashaka amafata y'Bibiliya zanyu tugasoma ubutumwa bwiza bwa Yesu bwanditswe na Yohana. Hari ijambo nkunda, burya hari ukuntu ushobora kuvuga ibintu abantu ntibabyumve mu murongo wabyo. Ndababwiye ngo abayuda mwiriwe, ntabwo mbizi niba uyu munsi wa none hari abacemera yuko ari abayuda. Nubwo utaba umuyuda ku mubiri, wasanga hari ikindi cyakugiraho. Reka tukirebe. Turasoma mu butumwa bwiza bwa Yesu bwanditswe na Yohana mu gice cya 4, turasoma ku murongo wa 22 n'uwa 23. Baratubwira ngo, dore mwebweho musenga icyo mutazi, ariko twebwe dusenga ibyo tuzi. Ni igitekerezo nari ndimo ndeba hejuru ngo ndebe ko hari murongo naheraho, ariko nsanze keretse wagisoma cyose kandi mwaragisomye. Reka twite kuri uyu murongo wonyine. Dore mwebweho, ni Yesu abwira ngo umugore w'umusamariyakazi, ahambwira ati, dore mwebweho musenga icyo mutazi. Yesu arangije abwira uyu mugore ngo, ariko twebwe dusenga ibyo tuzi. Kubera iki? Kuko agakiza kava mu Bayuda, ariko igihe kiraje ndetse kirasohoye ubwo abasenga by'ukuri basenga Data mu mwuka no mu kuri, kuko Data ashaka ko bene abo ari bo bamusenga. Reka ngarukira ahangaha. Abasenga Data by'ukuri bakamusenga mu kuri no mu mwuka, abo bantu bagomba kumenya neza ko agakiza kava mu Bayuda.
kubw'izo mpamvu uzakira ako gakiza nawe azaba agiranye isano n'abayuda, aho gakiza niho kagira gute, niho gakomoka. Mu yandi magambo, Kristo yari umuyuda ku mubiri kubera yuko yavukiye mu ishyanga ryabo kandi no mu muryango wa Dawidi. Dawidi akaba yarakomokaga kwa Yuda. Niyo mpamvu iki kintu mucyumve, aba bantu baregeye Hamani Morodekayi ngo barebe uko yemera ibya Morodekayi, bongeraho ikintu kimwe bati kandi databuja umenye ko uyu muntu yireguje ko ari umuyuda. None ese abayuda nibo badakwiye kuramya nk'uko ubutegetsi bw'isi n'impuzamadini bibishaka? Icyo kibazo kibaza kandi ushaka igisubizo cyacyo. Hamani abonye ko Morodekayi atamupfukamiye ngo amuramye, ararakara cyane. None mbabaze, ubwo Hamani nawe yashyize hake aravuga ati hari ibyo bakubesheye simbyemeye, ndashaka kwibariza, ngaho manuka umfukamire kandi undamye. Ndagira ngo ikintu mucyumve neza. Ese ibi bintu Hamani yarabikoze? Igisubizo ni yego. Hamani yarongeye agerageza Morodekayi, hambwe ati rero bakubeshye yuko utemera kumfukamira kandi utemera kundamya, ngaho ndagira ngo nge abantu mbanyomoze, ahari ndebe yuko ibintu bakuvuga batakubeshye, ongera upfukame wongera undamye. Morodekayi nabwo ntiyabikora. Hamani abonye ko Morodekayi atamupfukamiye, ubu byumvikane ko noneho ntabwo yari akireba ibintu muri rusange, yari asigaye areba abantu runaka, yari asigaye yitegereza Morodekayi wenyine. Tugeze mu gihe hatakigenzurwa amadini muri rusange, ahubwo hagiye kugenzurwa abantu runaka batarimo gushyira mu bikorwa imyanzuro umwami arimo kugira gute, umwami arimo gutanga. Umwami nugenzura neza urasanga ibintu bitarigize n'ikindi mubwiretse gushyiraho amategeko gusa, ahubwo Hamani niwe wari yashyizeho ingenza zigomba kureba neza abatemera kumupfukamira. Ibi bintu byaramurakaje cyane kuko Morodekayi atamuramije. Ibi ntabwo byari bibujije Hamani gukomeza kuba uwo ari we, ariko kuko hari inzika yari afite mu mutima. Ibi bintu yari yiyemeje yuko byanze bikunze bigomba kugira ingaruka, kandi ingaruka zitari nkeya ku muntu wiyemeje kugira gute, kutamupfukamira. Iki kintu kirakomeye. Iki kintu kirakomeye, ndagira ngo umuntu wese akomeze agitekereze cyane kandi asenga kugira ngo icyigisho cyacu cye kuza kugira inkomyi, ahubwo gikomeze cyumvikaniye ku murongo wacyo kandi umurongo mwiza. Ndagira ngo dukomeze dusome umurongo wa 8. Hanyuma Hamani abwira umwami Ahasuwerusi ati, hariho ubwoko bwatatanye bunyanyagira mu mahanga yo mu bihugu utegeka byose. Ndagira ngo ikintu mucyumve neza. Muhere kukuba yaragerageje Morodekayi akanga kumupfukamira ngo agira ate, ngamuramye. Yahise ajyana ikirego ajya kugishyira umwami. Uyu muntu nubwo yari afite ubutware, nubwo yari afite ubutegetsi, ariko yari akeneye amaboko y'abami, yari akeneye amaboko y'umwami. Ibyo bintu nibivuga uze kubyumvira mu murongo wabyo kugira ngo abone uko ashyira mu bikorwa itegeko yashakaga ryo kurimbura Morodekayi ndetse n'abandi, reka nk'uko tugiye kubisoma. Muvandimwe, iki kintu uze kugikurikira ugitega amatwi neza kugira ngo mu gusobanukirwa neza nuko byagenze igihe cya Morodekayi, tuze no gusobanukirwa uko bigomba kugenda mu gihe cyacu. Umurongo wa 8 aratubwira ngo, hanyuma Hamani abwira umwami Ahasuwerusi ati, hariho ubwoko bwatatanye bunyanyagira mu mahanga yo mu bihugu utegeka byose. Iki kintu muze kucyumva. Ajya kubwira umwami, ntabwo yigeze amubwira ati umenye neza ko umurita Morodekayi uba ku irembo ry'ibwami. Yamubwiye ko hari ubwoko bwatatanye. Nicyo kintu yamubwiye. Aramubwira ati
ubwo bwoko bwaratatanye bunyanyagira mu mahanga yo mu bihugu utegeka bingana iki byose. Iki kintu bene data mukiteho cyane kuko ni ikintu gikomeye. Aramubwira ati amategeko yabwo ntahura n'ay'ayandi mahanga kandi ntibumvira amategeko y'umwami, nicyo gituma ntacyo byunguye umwami kubihanganira. Ibintu birakomeye, ibintu biteye agahinda. Ndagira ngo ibi bintu umuntu wese abyiteho, ndagira ngo ibi bintu umuntu wese ariho agaciro kabyo. Tekereza uburyo umuntu yabonye ikibazo gifitwe n'umuntu umwe, aho kugira ngo aregere umwami umuntu ku giti cye, ahubwo akajya kuregera umwami ishyanga ryose wa muntu akomokamo. Akagaragaza neza yuko uyu mwami, uyu muntu wanze gupfukamira Hamani afite ubundi bwoko, kandi ubwoko bwose bukaba bufite imyumvire ihuje rwose n'iyo wa wundi wanze gupfukamira Hamani afite ariwe Moridekayi. Ubwoko bwatatanye bunyanyagira mu mahanga, mu bihugu byose utegeka. Uyu mwami nk'uko ibitabo by'amateka bisobanura na Bibiliya, yari nk'umwami w'uyu munsi wa none uyobora isi yose, nk'uko Joe Biden uyu munsi wa none ayobora Amerika, ariko amategeko n'amabwiriza itanga bikagera hirya no hino ku isi. Ndagira ngo iki kintu mugitekereze cyane kandi mugitindeho. Bongeraho ikintu kivuga ngo uretse ko batataniye mu mahanga yose, amategeko yabwo, amategeko y'ubwo bwoko meze nka Moridekayi ntahura n'amahanga. Bagira amategeko y'umwihariko, bafite ukuntu bumva by'umwihariko, bafite ibyo barya by'umwihariko, bafite imyanya y'umwihariko, bafite imisengere y'umwihariko. Reba nawe, abandi bakora uku n'uku, iyo abandi bemeye ibi ariko bo ntibabyemera, kandi ntibumvira amategeko y'umwami. Nicyo gituma ntacyo byunguye umwami kubihanganira. Niba abantu bafite amategeko yabo, umwami yatanze aye, niba aba bantu nta kintu bunguye umwami, abo bantu ikintu bameze n'iki. Reka dukomeze turebe umurongo wa 9. Umwami nabishima iteka ricibwe, baryandike ko barimburwa. Iki kintu nagira ngo mukitondere. Umwami nagira ate? Umwami nabishima. Nimusoma neza mu byahishuwe, ntabwo aho intiteguye yashyizemo ibintu byose. Muri busange uyu munsi wa none ubwami buriho bushaka kurimbura abantu b'Imana bumaze igihe bwarimwe ububasha n'ubutegetsi bw'isi. Ariko igihe ubutegetsi bw'isi buzongera bwohereza ububasha ubupapa, buzaba nk'ibyo Hamani yashaka gukorera abayuda ahangaha. Niyo mpamvu mu byahishuwe igice cya 17 muri wa 13 amagambo avuga ngo abo bahuje inama bahaye inyamaswa imbaraga zabo n'ubutware bwabo. Abantu bo mu isi bahuje inama baha inyamaswa imbaraga zabo n'ubutware bwabo, batangira kurwanya umwana w'intama. Ariko biritubwira yuko umwana w'intama azagira gute? Azabanesha. None Hamani twabonye uwahagarariye ati nabishimite, umwami nabishima iteka ricibwe, baryandike ko barimburwa. Buriya iki kintu nubwo nashyize mu ibara ry'umutuku, iki kintu kirakomeye. Iteka ryo kurimbura, iteka ryo kubabaza, iteka ryo kurenganya, iteka ryo kwambura umudendezo abantu bose banga gushyira mu bikorwa itegeko ry'umwami, badashaka kwemera kuramya nk'uko Hamani abishaka, badashaka kwemera gupfukamira Hamani. Ahantu mubyumve neza, nyuma
yuko abami babishima ryagomba kwandikwa ko bagomba kurimburwa. Uyu munsi wa none iri teka ryamaze kugira gute? Ryamaze kwandikwa kuko nk'uko tugenda tubona mu bitangazamakuru bitandukanye, uyu munsi wa none tugenda tubona amatangazo atandukanye y'uburyo abantu bazafatirwa ibyemezo bikomeye cyane badashyira mu bikorwa amategeko abami y'isoni kugenda batanga. Ariko ikintu nagira ngo twongere twiteho, aka kantu nashyize muri iri bara ryenda kuba ubururu karavuga ngo nanjye, ubwo uyu muntu ni Hamani, urebe Hamani ugiye kurusha ubutware umwami, urebe Hamani ugiye kurusha amafaranga umwami, nanjye nzatanga itarano z'ifeza inzovu, nziha abanyabintu b'umwami bazishyire mu bubiko bwe. Ubwo byumvikane ko uyu mwami nubwo yari umwami bigaragara ko ayoboye isi, ameze nka Leta Zunze Ubumwe za Amerika uyu munsi wa none cyangwa Joe Biden uyiyoboye, ariko agiye guhabwa amafaranga menshi cyane ashyirwa mu kigega cy'umwami, ashyirwa kuri konti y'ubwami. Ishaka kuvuga ngo ibihugu byose byo ku isi bigomba guhabwa amafaranga kugira ngo byemere gushyigikira iri teka, kugira ngo aba bene Moridekayi cyangwa se abayuda bose bagire gute? Barimburwe. None si uyu munsi wa none ni iyihe gihugu, ni iyihe leta ifite umutungo kandi yitangarije yuko ifite umutungo urenze ukenewe? Mu mwaka wa 2013 umuvugizi wa Vatikani niwe watangaje yuko bavumbuye rwose ahantu bafite ubutunzi batari bazi neza ko buhari, ngo ubwo butunzi bavumbuye bw'amazahabu menshi cyane ngo bwatumye bagira umutungo urenze kure cyane uwo bari bakeneye muri gahunda zabo. Ibyo bintu byarantangaje igihe nabisoma. None Hamani nawe agaragaye nk'ufite ubutunzi bwinshi, ubasha gufasha leta zo mu isi, ubasha gufasha umwami Ahasuwerusi, ariko ibyo bintu bigatangwa nk'ikiguzi cyo kugira ngo ba bantu badafite icyo bunguye umwami, inyungu bagatanze zose azitange kugira ngo bakunde barimburwe. Iki kintu ni ikintu gikomeye cyane. Uyu munsi wa none Vatikani izatanga ibishoboka, leta yaro izatanga ibishoboka, ibikenewe byose muri leta zose zo ku isi, ariko abantu badashaka kumvira itegeko ryayo, abantu badashaka kuramya nk'uko ibishaka, bagomba gukurwa ku isi. Kandi ni vuba, muraje mubibone nk'uko tugiye kubibona mu cyigisho. Esiteri 3:13 baratubwira ngo nuko bohereza inzandiko. Iki gihe bakoreshaga inzandiko bakazikwiza hirya no hino mu bihugu, uyu munsi wa none bakoresha ibitangazamakuru, byaba ibitangaza mu mvugo, byaba ibitangaza no mu mashusho, byaba ibyandika. Baziha intumwa zizijyana mu bihugu by'umwami byose ngo bice abayuda bose, abakuru n'abato, abana bato n'abagore, babarimbure babamareho umunsi umwe, ari wo munsi wa 13 w'ukwezi kwa 12 kwitwa Adari, kandi ngo bajyane ibintu byabo h'iminyago. Ubu bari bahawe amahirwe abiri, bagomba kurimbura aba bantu. Icya kabiri, bagomba kunyaga imitungo yabo yose bakayigarura. Nawe rero umuntu w'uyu munsi wa none waha uburenganzira ngo uriya muntu ndamuguhaye mwice, kandi numara kumwica n'ibintu bye byose ugire gute? Ubisahure, ubyijyanire ngo uhaye uburenganzira. Leta zo ku isi zigatanga ubwo bubasha. Nimusoma mu ntambara ikomeye, ntabwo iyo paje nayiteguye ngo nyibabwire, niho banditse yuko leta zo mu isi zizatanga umudendezo ku baturage kugira ngo bihanire abazabanze gushyira mu bikorwa itegeko ryo kuruhuka icyumweru. Mu byakozwe n'intumwa, ndagira ngo turebe amagambo ahanditse. Inzandiko barazohereje, baziha intumwa zizijyana hirya no hino mu bihugu byose by'umwami aho abayuda bari bateraniye, kandi babaha itegeko ry'uko abakuru n'abato, abana n'abagore bose bagomba kurimburwa, ibintu byabo bagomba kubinyaga, ibintu byabanje gukorerwa inama nk'uko umurongo wa 11 n'uwa 12 muri iki gice babisobanura. None si uyu munsi wa none haba hari inama zirimo zikorwa zigambiriye gukuraho amategeko y'Imana ngo zishyireho amategeko y'abantu kandi zishyire mu bikorwa amategeko ya Roma, kandi izo nama igihe zaba zirangiye iteka rikazacibwa, inzandiko zikazoherezwa hirya no hino. Ibi bintu nk'uko byigeze kuba mu gihe cyashize, nk'uko tugiye kubisoma mu byakozwe igice cya 4 umurongo wa 26 kugeza 28,
ni nk'uko uyu munsi wa none bigomba kongera bikagaruka. 26 baratubwira ngo abami bo mu isi bateje urugamba. Tumaze igihe mu gisa nk'aho ari intambara ya coronavirus, kandi iyi ntambara ntishobora guhagarara itegeko ry'icyumweru ritarashyirwaho agahato. Kuva mu mwaka w'ibihumbi 2015 hatangiye gushyirwaho amategeko atangaje, amategeko y'icyumweru, ariko mu buryo bwihishe cyane, mu buryo bujijishije cyane, aho uyu munsi wa none nugenzura uzasanga imikorere yose, haba ku bacuruzi hirya no hino, uzasanga ku munsi w'icyumweru batagifungura imiryango. Ubireba aho uri, uzasanga amabanki yose inzandiko zitari zimwe zaranditswe, mfitiye kopi zigaragaza ko nta banki yemerewe gukomeza gukora ku munsi w'iki, ku munsi w'icyumweru. Uzasanga ibigo by'amashuri hirya no hino byaramaze gukora, byaramaze gutegura uburyo ku munsi w'icyumweru bagomba gushyira, ku munsi w'isabato bagomba kwigisha, ariko ku munsi w'icyumweru bakareka abana bakaruhuka. Uzasanga mu buryo butari bumwe haragiye hategurwa uburyo umunsi w'icyumweru ukomeza kugenda wererezwa, uzamurwa, abantu bakawugira umunsi wo kwidagadura no kwishimiraho, bakagira umunsi wo kwicara bakaganira, ariko bakareka imirimo yo mu isi. Uzabona muri Laudato Si ku ngingo 137 ko nta yindi ntumbero, ko nta kindi cyerekezo isi ifite kugira ngo barengere ibidukikije, kugira ngo isi igire umudendezo. Abantu bagomba guhurizwa hamwe bakaruhuka ku munsi w'icyumweru, kandi bagasangira ukarisiti. Uyu munsi wa none rero muri uyu murongo 26 tubwira ngo abami bo mu isi bateje urugamba. Ni intambara yatangijwe kandi igomba kurangira ari uko Kristo agarutse. N'abakuru bateraniye hamwe kurwanya Uwiteka n'uwo yasize. Kuri uyu munsi duteranye kuri itariki ya 6, dufite twese amakuru agaragaza ko kuva ku itariki ya mbere kuzageza ku itariki ya 12 hari inama iteraniye mu Bwongereza, inama yo kwiga ku mihindagurikire y'ikirere no kwita ku bidukikije, aho abana bahagaze barimo barira cyane, aho abagore barimo baboroga, aho abantu batari bamwe bateje intambara bashaka yuko abakuru b'ibihugu bafata umwanzuro wihuse, umwanzuro wo kurengera ibidukikije. Kandi nyakubahwa Papa Francis yamaze gutanga umwanzuro w'uko kugira ngo ikibazo cy'ibidukikije no kurengera ikirere gikemuke, ari uko isi yose igomba gufata umunsi umwe, umunsi wo kuruhuka icyumweru, kugira ngo abantu bakunde bongereho n'umudendezo, isi yongere isubirane amahumbezi, yongere igire umutekano. Kandi koko Herode na Pontiyo Pilato hamwe n'abanyamahanga n'imiryango y'Abisiraheli bateraniye muri uyu murwa kurwanya umugaragu wawe wera Yesu, uwo wasize, ngo basohoke ukuboko kwawe n'ubwenge bwawe byategetse mbere byose bitari byaba. Iyi nama byari ngombwa kiba, iyi nama byari ngombwa ko igira gute, byari ngombwa ko ifata imyanzuro ikakaye, kuko imyaka ishize ni myinshi dutegereje itegeko ry'icyumweru ry'agahato, dutegereje yuko Yesu yongera kurwanywa, ukuri kongera kurwanywa, isabato yongera kurwanywa. Mu yandi magambo, umurongo wa 28 bagomba gusohoza iby'ukuboko kw'Imana kwategetse mbere hose bitari byaba. Itegeko ry'icyumweru rigomba kongera ikagarurwa kandi igashyirwamo agahato, nubwo baherutse kwizihiza ku itariki ya 7 z'ukwezi kwa 3, nibyo niba nibutse neza, mu mwaka 2021 aribwo bizihije imyaka 170 niba mbyibutse neza, 1700 Prito, habayeho itegeko ry'icyumweru kuva igihe umwami Constantine yagira gute, yarishyiragaho rigatangira kubahirizwa, cyangwa se icyumweru kigatangira kuruhuka. Ni ngombwa yuko rero ubwo bubasha Kiliziya Gatolika yahoranye igomba kubusubizwa, kandi nta yindi nzira yera yirabure igomba kubusubizwamo. Iyi nama igomba gusoza uwo mwanzuro ufashwe, itegeko ry'icyumweru kongera kajya gute, rekagirwa gahato. Simvuze ko iyi nama ari izatangarizwamo umunsi w'agahato ku itegeko ry'icyumweru, ariko imyanzuro igomba gutangazwa. Nyuma yaho Leta Zunze za Amerika niyo izaheraho itangaza itegeko ry'agahato ku bari mu isi bose, ry'uko umunsi w'icyumweru ari ugomba kugira gute, kuruhuka nk'igisubizo cy'ihindagurika ry'ikirere. None abantu b'Imana bakwiye gukora iki uyu munsi wa none nk'uko byari biri mu gihe cya Kayafa na Herode?
nk'uko tubisoma ku murongo 29 baravuze ngo kandi none mwami Imana reba ibikangisho byabo uha abagaragu bawe kuvuga ijambo ryawe washize amanga ukiramburira ukuboko kwawe kugira ngo gukize ukore n'ibimenyetso n'ibitangaza mu izina ry'umugaragu wawe wera Yesu. Imana ikeneye kuduha gushira amanga, dukeneye kongera igihe cyo gusenga, dukeneye kongera igihe cyo kubana n'Imana kugira ngo mu gihe nk'iki ngiki nubwo biteye ubwoba ari byinshi, nubwo amatangazo n'amategeko arimo gushyirwaho yo gukurikirana abantu bemera gushyira ikintu cyose ahagaragara bagomba gukurikiranwa, ariko ndababwiza ukuri yuko nidusenga tukiga neza tukaba twizeye Uwiteka, Imana izaduha imbaraga nk'izo yahaye intumwa za Yesu mu gihe muri kiriya gihe, kandi nta kabuza abantu b'Imana bazakomeza kuvuga ubutumwa washize amanga, kandi bazarushaho kwemera kwinjira mu karengane uko azaba agashishana kose, kuko n'ubu nta muntu uzabaho iteka ryose. Mu Kinyarwanda baca umugani ngo wanga guha igihugu amaraso akazanyobwa n'imbwa. Mu yandi magambo, umuntu ashobora gutinya kugerwaho n'akaga, umuntu ashobora gutinya gushyirwa mu nzu y'imbohe cyangwa se guhabwa ibindi bihano, kugira ngo agatinya kuvuga ukuri kugira ngo adakurikiranwa. Ariko niba ibintu birimo kuba bizwi n'inzego zose kandi bikaba bigaragara yuko nta kindi kigambiriwe uretse kurwanya umwami n'uwo yasize, abantu b'Imana bakwiye kuvuga ukuri nk'uko kuri, abitegura bakitegura, Yesu akaza. Dore igihe tumaze muri iyi si n'ikimenyimenyi nta cyiza twayibonye. Turabona rero yuko kuva ku itariki ya mbere z'ukwa 11 kugeza ku itariki ya 12 inama irimo kubera mu Bwongereza nta kindi cyera cyirabura irimo yigaho keretse ikibazo cy'ihindagurika ry'ikirere. Kandi iki kibazo abagize amahirwe yo gukurikirana muri iki cyumweru nagiye ndeba bimwe mu bintu byagiye bivugwaho, abantu barimo baratora cyane yuko bagomba gushyiraho isabato y'icyumweru, ku munsi w'icyumweru bagomba gushyiraho uwo munsi nk'igisubizo rukumbi kurengera ibidukikije, nk'igisubizo rukumbi cyo kwita ku ihindagurika ry'ikirere. Umunsi w'icyumweru ni igihe abantu bazaba bawuruhutse, imodoka zahagaze mu muhanda, inganda zitarimo gukora, abantu bazahita babona neza ko igisubizo Nyakubahwa Francis yatanze cyari icy'ukuri. Niyo mpamvu icyo nababwira abantu b'Imana, mwitegure ko nyuma y'iyi nama hagiye kugaruka zaguma mu rugo zizaba zishingiye kuri iki kintu cyitwa ihindagurika ry'ikirere. Inzira bizacamo tuzayibona, ariko mu byitegure. Tugarutse mu Esiteri igice cya 4 kuva ku murongo wa 1 kugeza ku wa 2 batubwira ngo abayuda barizwe n'itegeko ry'umwami babibwira Esiteri. Bakimara kumva itegeko Hamani yatanze, bakimara kubona inzandiko ziriho zica ibintu zikwirakwira hirya no hino mu bihugu, hari icyo bakoze. Inama irateranye, kandi uko yagenda kose tuzi neza umwanzuro iyi nama igomba gusiga ishyizeho. Ibyo barimo bashengera, ibyo abandi barimo baririra, tuzi neza umwanzuro bigomba gutanga. Abayuda bakimara kubona itegeko rishyizweho, hari icyo bakoze, aricyo nge nabi dukeneye gukora mu gihe nk'iki. Nuko Moridekayi amenya ibibaye. Niyo mpamvu abantu b'Imana batagomba kuba injiji ku buhanuzi bw'ibirimo gusohora. Abantu b'Imana bagomba gukurikirana amakuru y'ibirimo kuba byose, kuko ntabwo bagomba kugubwa gitumo n'ikimenyimenyi. Ijambo ry'Imana ryavuze ko ntacyo Uwiteka azakora atabanje kuburira abagaragu be bahanuzi ibishwe byabo, ibishwe bye. Abantu b'Imana bagomba kumenyera ibibera muri iriya nama nk'aho bayicayemo. Niba mwibuka neza igihe cya Isiraheli, igihe umugaragu w'Imana Elisa yari akiriho, yajyaga ahishura ibyo umwami wa Ashuri wakundaga gutera Isiraheli yavugiraga ahihishe, akabihishurira umwami wa Isiraheli, akamubwira ati bazagutera baciye aha n'aha n'aha, nawe genda ubatega igicu. Byageze igihe ubwami bwa Ashuri bwibajije buti ninde uhishura ibintu twavugiye mu murere. Abagaragu b'umwami baje kumubwira yuko ari Elisa ubihishura, yohereza ingabo zijye kumufata. Ibyabaye murabizi, ntabwo ibyo nshaka ko dusubiramo. Moridekayi nawe yamenye iby'imyanzuro yafashwe. Akimara kubimenya, nk'uko uyu munsi wa none tutagombye kurindira ko iyi nama irangira ngo aribwo dufata ibyemezo bikomeye, aribwo dufata ibihe bidasanzwe byo gusenga, ngo aribwo twongera igihe cyo kwiga ibyanditswe byera, ngo aribyo dufata igihe uyu munsi
yenda ni gahunda isanzwe yo kwiyiriza ubusa, ariko abantu bakwiye gufata igihe cyo kwiyiriza ubusa no kuba imbere y'Imana cyane, kuko hari imbaraga dukeneye, hari umwuka w'ubuntu bw'Imana dukeneye. Mu yandi magambo, hari ibintu dukeneye tutifitemo bwacu byava mu ijuru gusa kugira ngo tubashe guhagarara nk'uko Moridekayi yahagaze muri iki gihe cy'intambara yari arimo. Moridekayi yamenye ibibashishimura imyambaro ye, yambara ibigunira, yitera ivu, arasohoka ajya mu murwa hagati, araboroga, ataka ijwi rirenga ry'umubabaro, ajya imbere y'irembo ry'umwami kuko ari ntawe abashaga kurinyuramo yambaye ibigunira. Reka mbabwire, hari imbaraga tukibura, hari ugushira amanga tukibura. Dukeneye gusaba Imana cyane ngo duhe imbaraga zo guhamya mu gihe nk'iki, kuko umugabane munini cyane w'abantu uri mu kaga kandi ntabwo uzi kuri mu kaga. Umurongo wa 3, kandi mu bihugu byose aho itegeko n'iteka by'umwami byageraga, habagaho umubabaro mwinshi mu Bayuda, bakiyiriza ubusa, bakarira, bakaboroga, kandi benshi muri bo biryamira hasi mu bigunira no mu ivu. Igihe Abayuda babaga barimo kurira no kuboroga biryamiye hasi mu bigunira no mu ivu, abandi bantu b'Abayuda, abandi bantu batandafitanye isano na Moridekayi babaga barimo kwishimira iryo tegeko, bati tuzabica we, bati tuzajyana ibintu byabo we. Ariko nk'uko twabibonye mbere, amahitamo ni abiri. Hari uguhitamo gutsindishirizwa n'ubuntu kubwo kwizera, ugashyirwa mu mugabane w'abana b'Imana, kandi ugashyirwa mu mugabane washyirwaho ikimenyetso cy'Imana. Ariko umenye neza yuko hari no guhitamo gutsindishirizwa n'imirimo, ugahitamo inyamaswa n'igishushanyo cyayo. Kandi kukuramya uko byagenda kose kugomba kugendana n'ibintu bitatu. Icya mbere ni ugutsindishirizwa, icya kabiri ni ukugira amagara mazima cyangwa se kwirindira ubuzima, icya gatatu ni ugushyirwaho ikimenyetso. Ibintu uko ari bitatu bigomba kugaragara ku bahisemo gutsindishirizwa n'ubuntu kubwo kwizera, kuko bagomba no kwemera itegeko ry'ubuzima, nk'uko tubona ko ari ukuboko kw'iburyo k'ubutumwa bwo gutsindishwa n'ubuntu bwo kwiza cyangwa ubutumwa bwa marayika wa 3. Bagomba kugezwa n'ubwo butumwa gushyirwaho ikimenyetso cy'Imana. Abahitamo nabo gutsindishwa n'ibintu bitegetswe n'amategeko, ni ngombwa yuko biciye mu gutsindishizwa n'imirimo bagomba no kwemerera imibiri yabo gushyirwamo ibonetse byose, bikabageza mu gushyirwaho ikimenyetso cy'inyamaswa. Ibintu byose bishingiye ku mahitamo. Aba bantu aho bari biririje ubusa, bararira kandi baraboroga, biryamira hasi mu bigunira no mu ivu, kuko itegeko ryari ryashyizweho ryari ribakomereye cyane. Bavandimwe, dukeneye gusenga. Mu bahanuzi n'abandi paje 308 baratwandikiye ngo ibintu bishishana byageze ku bwoko bw'Imana mu gihe cya Esiteri ntibyari umwihariko kuba muri icyo gihe gusa. Ubwo umuhishuzi yarebaga mu bihe biheruka, yaravuze ati ikiyoka kirakarira wa mugore, kiragenda ngo kirwanyeho mu rubyaro rw'abasigaye bitondera amategeko y'Imana kandi bafite guhamya kwa Yesu. Abantu bamwe batuye ku isi muri iki gihe bazabona aya magambo asohora. Byarabaye kuko mu gihe cy'umwamikazi Esiteri, byarabaye mu gihe cya Moridekayi, ndetse nk'uko tubibonye ibyo Hamani yabapangiye kubakorera. Tubonye uko byagenze n'ibyemezo bariho muri icyo gihe Abayuda bafashe. Umuhishuzi batubwiye yuko agendera n'umwuka w'Imana yagaragaje uko bizagenda mu gihe cy'abazaba bariho mu irangira ry'isi. Ibintu nk'uko bitubwiye aha ngaha, baratubwiye ngo abantu bamwe batuye ku isi muri iki gihe bazabona aya magambo asohora. Ese turimo turabona ibi bintu bisohora abavandimwe? Waba udafite amaso nk'uko twatangiye tubona ko impumyi ihora ikabakaba, cyangwa dushobora gutega amatwi ntimenye ibyabaye. Umwuka wateye abantu gutoteza itorero nyakuri mu bihe byashize, mu gihe kiri imbere uzatera abantu gukora nk'ibyakozwe kera, bibasira abakomeza kuba indahemuka ku Mana. Ndetse no muri iki gihe imyiteguro y'uru rugamba rukomeye iri gukorwa, ndetse bimwe muri byo birimo biradusohorera tureba amaso ku maso. Itegeko rizatangwa
rizatangwa ryibasiye ubwoko bw'Imana bwasigaye rizaba amaherezo risa rwose n'iryatanzwe na Ahasuwerusi ryibasiye abayuda. Ibyabaye nibyo bizongera kubaho. Muri iki gihe abanzi b'itorero nyakuri babona ko itsinda rito ryubahiriza itegeko ry'isabato ari Moridekayi wicaye ku irembo ry'ibwami. Aya magambo muyiteho. Muri iki gihe turimo abanzi b'itorero nyakuri, kuko itorero ryo rikeneye gusobanuka muri iki gihe. Abanzi b'itorero nyakuri babona ko itsinda rito ryubahiriza itegeko ry'isabato ari Moridekayi wicaye ku irembo ry'ubwami. Uko ubwoko bw'Imana bwubaha amategeko yayo, ni ijwi rihoraho ricyaha abaretse kubaha Uwiteka kandi bari bata isabato ye. Uko urushaho kongererwa umwuka w'Imana, abadayimoni bose bakagushiramo, imico mibi yose ikagushiramo, niko abadayimoni bakuvamo bagenda bakajya mu batemeye guhitamo Yesu, bakajya mu batemeye kwiyegurira Imana, nabo bakarushaho kone. Uko urushaho kuba mwiza, urushaho kuzamuka ugera mu kwera k'umutima, imico irushaho guhinduka, niko abadayimoni bagusohokamo n'imico mibi kuvamo birushaho kugenda bijya mu biyeguriye Satani, bikarushaho kubarakaza, bikarushaho kubashyira mu mwanya wo gushaka kurimbura abagaragaza imico ya Kristo bose. Icyo bangiye Kristo nicyo nayo bazakwangira. Satani azahagurukiriza umujinya itsinda rito ryanga kwemera imigenzo n'imihango byabaye gikwira. Kuba abantu benshi bagiye mu ruhande runaka ntibivuze ko n'umuntu w'Imana agomba kurujyamo. Umuntu ashobora gusigara ari umukristo wenyine gusa, umuntu ashobora gusigara yahisemo Kristo ari we wenyine, nta wa kabiri uhari. Ariko nubwo wowe umwe gusa, icy'ingenzi ni kimwe, ni uko waba ushikamye kuri Kristo kandi Kristo rutare. Abantu bafite imyanya ikomeye kandi b'ibyamamare bazifatanya n'abatumvira amategeko n'inkozi z'ibibi bajya inama yo kwibasira ubwoko bw'Imana. Ubutunzi, aya magambo yiteho, ubuhanga n'amashuri yizwe. So mwabyumvise ibintu bingahe? Ibintu bitatu. Tubonye ubutunzi, tubonye ubuhanga n'amashuri yizwe. Bizafatanyiriza hamwe kubapfukirana ngo bagire igisuzuguriro, hakoreshejwe amafaranga, hakoreshejwe abanyamashuri, hakoreshejwe ubuhanga. Ibi bintu bizafatanyiriza hamwe gupfukirana abantu b'Imana ngo bagirwe igisuzuguriro. Abatware, tugiye kuba noneho ku bantu, tuvuye ku bintu. Abatware, abagabura, ubwo ni abapasitoro, na bamwe mu bagize itorero, ubwo ni abayobozi mu itorero, uhereye ku muyobozi wo hasi n'umukuru w'itorero ukazamuka. Kuko turabona bamwe mu bagize itorero, turabona abapasitoro babo, tubonye n'abatware n'abategetsi bwite ba leta. Bazaba batoteza, bafatanya, bacurira ubwoko bw'Imana imigambi mibisha. Bazaba batoteza abatware, abagabura, namwe mu bagize itorero bazaba batoteza, bazafatanya, bacurira ubwoko bw'Imana imigambi mibisha. Iki kintu cyumve, umwanzi w'umuntu azaba hehe? Uwo mu rugo rwe. Ubwo n'ubutegetsi bwa leta n'abategetsi ba leta, abapasitoro n'abayobozi mu matorero, nibo bazafatanyiriza no kugira ngo batoteze ubwoko bw'Imana. Bazashaka ko barimbura ukwizera kwabo bakoresheje imvugo, inyandiko, kubagira urw'amenyo, kubakangisha, kubakoza isoni. Ni ibintu bitanu bazakoresha ngo babone uko barimbura ukwizera k'ubwoko bw'Imana. Kubavuga ibinyoma n'amagambo atera uburakari, abantu bazatera rubanda kubahagurukira. Kubwo kubavuga ibinyoma nibakubeshyira ntuzababare. Ni imwe muri strategie abajesuite bakoresha, ko bafata umuntu bakamusiga ibyondo, ko bafata umuntu bakamubeshyira ko yasambaye cyangwa yishe cyangwa yakoze ikindi kintu, bakabikwirakwiza hirya no hino kugira ngo abantu bose bamukureho icyizere.
niba kubeshyira ntuzababare, umutima wawe uratinyuka imbere y'Imana niba ntacyo ugushinja, kuri umwana w'Imana. Bazakoresha imvugo, bazakoresha inyandiko, bazabagira urw'amenyo, bazabashyiraho iterabwoba babakangishe, bazabakoza isoni. Iki kintu cyiteho cyane, kubwo kubavuga ibinyoma n'amagambo atera uburakari, abantu bazatera rubanda kubahagurukira. Daniyeli igice cya 3 umurongo wa 1, ndagira ngo dufate Bibiliya tuhasome igishushanyo umwami Nebukadinezari yakoze. Tukiraha muzirikane amagambo aritse mu Bubwiriza igice cya 2 umurongo wa 9. Ibyabaye nibyo bizongera kugira gute? Nibyo bizongera kubaho. Umwami Nebukadinezari yakoze igishushanyo cy'izahabu, uburebure bwacyo bwari imikono 60, ubugari bwacyo bwari imikono 6. Agihagarika mu kibaya cya Dura mu gihugu cy'i Babuloni. Nuko umwami Nebukadinezari atuma abantu bo guteranya abatware b'intebe n'ibisonga byabo n'abanyamategeko n'abacamanza n'abanyabigega n'abajyanama n'abirutsi n'abatware bose bo mu bihugu byabo ngo baze kweza icyo gishushanyo umwami Nebukadinezari yari yahagaritse. Nuko abatware b'intebe n'ibisonga byabo n'abanyamategeko n'abacamanza n'abanyabigega n'abajyanama n'abirutsi n'abatware bose bo mu gihugu bo mu bihugu byabo baraza, bateranywa no kweza icyo gishushanyo umwami Nebukadinezari yari yahagaritse. Ndagira ngo wumve yuko abari mu nzego bwite z'ubuyobozi, haba ubuyobozi bwite bwa leta, haba n'ubuyobozi mu by'amadini, bose barateranye bateranira ibwami bakora inama, ariko iyi nama nta kindi yari ishinzwe, yari iyo kweza igishushanyo umwami Nebukadinezari yari yakoze cyangwa se yari yahagaritse. Babanje guhura icyo gishushanyo barakeza, bamaze kucyeza bahageze bahagarara imbere yacyo, ntabwo bagihagaze imbere batabanjije kucyeza. Umuntu uhamya itegeko ry'umwami ararangurura ati, yemwe bantu b'amoko yose n'indimi zitari zimwe, nimwumve uko tubategeka. Amaradiyo, amateleviziyo, ibitangazamakuru bitari bimwe bicishwaho amatangazo. Dukomeze, nimwumve uko tubategeka. Ngo nimwumva amajwi y'amahembe n'imyirongi n'inanga n'isambuka n'amababuro n'amakondera n'ibintu by'ubwoko bwose bivuga, muhere ko mwubarare hasi muramye igishushanyo cy'izahabu umwami Nebukadinezari yakoze. Uko neza abashinzwe gutanga amatangazo babitangaje, niko byatangajwe igihe cya Esiteri, bitangazwa bimenyeshwa abantu bose bicara ku irembo ry'umwami. Ariko igihe Moridekayi yagaragaraga yuko abyanze, bikwizwa hirya no hino ku isi. Ariko bakimara gushyiraho iyi tegeko, bakimara kubwira abantu bose yuko bakwiye gutega amatwi icyo itangazo rivuga, bamara kumva icyo itangazo rivuga, iri tangazo ryagomba gutangaza umunsi n'isaha ibintu bigomba gukorerwa, byagomba gutangaza ahantu ibintu bigomba gukorerwa, kandi itangazo byagombaga kumara gutangazwa abantu bakubarara hasi bakaranya igishushanyo. Uyu munsi wa none ntidufite igishushanyo gicuzwa mu izahabu cyangwa mu ifeza kigomba kuzahagarika imbere y'amaso yacu. Nyamara dufite inyamaswa igomba gushyiraho amategeko n'amabwiriza abantu bagomba gukurikiza. Dufite igishushanyo cy'inyamaswa impuzamadini igomba gushyiraho amategeko n'amabwiriza abantu bakayumvira, bakaba bahagaze neza mu murongo. Aba bantu bari bahagaze mu kibaya cya Dura bari bahagazemo. Ibi bintu ndagira ngo mubyiteho cyane. Baravuze ngo ariko umuntu wese wanga kubarara hasi ngaramye, ako kanya arajugunywa mu itanura ry'umuriro ugurumana. Mu yandi magambo, mbere y'uko umunsi n'itariki bigera, mbere y'uko abantu bajya kwitura hasi ngo baramye, hari ikintu cyabanje gukorwa. Ngira ngo n'uyu munsi wa none mukigenzure, murasanga kirimo gikorwa kandi mu buryo budasanzwe. Icyo kintu cyabanje gukorwa ni iki? Habanje gukoreshwa iterabwoba. Abantu babereka igihano bagomba kuzahabwa, ngo bamenye neza yuko nibadashyira mu bikorwa ibintu itegeko ry'umwami bagomba kuzatabwa mu itanura ry'umuriro.
ndagira amasomero amagambo yanditse mu ntambara ikomeye ntoya kuri paje 416 agasubi gasa nk'akenda kubanza hejuru. Ntabwo Imana izigera ihata ubushake cyangwa umutimanama w'umuntu, nyamara Satani be kugira ngo abone uko yigarurira aba adashobora koshya yitabaza ubugizi bwa nabi. Kurikira amagambo akurikiye: kubera ubwoba cyangwa agahato yihatira gutegeka umutimanama w'umuntu kugira ngo amuramye. Akoresheje ubwoba cyangwa agahato yihatira gutegeka umutimanama w'umuntu kugira ngo amuramye, kugira ngo agere kuri uwo mugambi. Byaterabwoba n'agahato kugira ngo abigereho, kugira ngo akunashyikire umutimanama w'umuntu, kandi twamenye ko atari umutima ashaka gusa ahubwo ashaka n'imibiri. Umva ahantu akorera. Kugira ngo agere kuri uwo mugambi akorera mu idini no mu butegetsi bw'isi, agahagurukiriza ubutegetsi guhatira abantu gukora amategeko y'abantu bagasuzugura y'Imana. Kuko idini ritimbunda, kuko idini ritagira gereza, kuko idini ritatera ubwoba abantu, idini ryajyaga rikangisha abantu kubaca. Uyu munsi wa none ntekereza ko ari purusa nkeya cyane zabibakangisha, kuko igihe gishize abantu badateranira mu nsengero zabo ntabwo bakagisha umuntu ngo nzaguca, kuko yakomeza akabana n'Imana uko yabanaga n'Imana. Ariko kugira ngo idini rigere ku nzozi zaryo kandi ribashe gusohoza ibyo rishaka, rizitabaza ubuyobozi bwa leta itegeka abantu gushyira mu bikorwa iby'amadini no kugira gute arimo kubasa n'amategeko y'abantu. Ndimo gusoma kuri paje 416 mu ntambara ikomeye ntoya. Tukiri aho, reka twimuke gatoya dusomane amagambo yanditse kuri paje 435 ku isubi yaho ya gatatu. Paje 435 mu ntambara ikomeye ntoya. Dusome amagambo ahanditse tubone gukomeza. Ni ngombwa yuko dusobanukirwa neza n'uburyo bwakoreshejwe mu gihe cy'abasore batatu, twumva uko byagenze. Isubi ya gatatu: muri iki gihe abafite kwizera kudashyitse bari mu kaga gakomeye ko gutsindwa n'ibishuko bya Satani. Icyo ni kimwe, hamwe n'iteka ryo gucecekesha umutima nama. Ndasubiramo: muri iki gihe abafite kwizera kudashyitse bari mu kaga gakomeye ko gutsindwa n'ibishuko bya Satani. Ibishuko byo birimo birakoreshwa mu buryo bw'ivugabutumwa hirya no hino nk'uko twari tubibonye n'umugoroba. Ariko hari ikindi kintu ngira ngo buri wese atekereze neza aho byaba kirimo gukorera. Hari gutsindwa n'ibishuko bya Satani, ariko hari n'iteka ryo gucecekesha umutima nama. Ryo ryaba ririmo gukora gute? Imana idusobanurire cyane aya magambo. Reka twikomereze. Niba hakoreshejwe ubwoba cyangwa agahato, abantu bagomba gushishikarizwa kuramya iki kintu mu cyitondere. Dusiriya igihe cy'umwami Nebukadinezari batanze amatangazo y'igihe kuramya kugomba kubera, bakarangishanya umwami Nebukadinezari yagize gute yakoze. Ariko babanje gutanga itangazo ry'iterabwoba kugira ngo umuntu wese bamukangisha amubwire ko ibyo bintu naramuka atabikoze nta kabuza agomba gutabwa mu itanura ry'umuriro. Nuko abantu bose bumvise amajwi y'amahembe n'imyironge n'inanga n'isambuka n'amababura n'ibintu by'ubwoko bwose bivuga, ab'amoko yose y'indimi zitari zimwe bubarara hasi baramya icyo gishushanyo cyiza aho umwami Nebukadinezari yari yahagaritse. Tukiri aha ndagira ngo mwite kuri iki kintu. Amagambo tugiye gusoma turasoma ahantu habiri. Ndabansome mu gitabo cy'abahanuzi n'abami kuri paje yacyo. Amagambo iki cyigisho ni icya 41 kivanga itanura igurumana mu bahanuzi n'abami, ariko ngiye kwisomera amagambo ari kuri paje 262. Ariko mbere y'uko aya magambo nyasoma, nagira ngo mubanze mwumve iki kintu. Hari amagambo yanditse mu gitabo mfite cy'umunyamateka witwa Jacques Duka wasobanuye Daniel n'ibyahishuwe. Yavuze ibintu bikomeye cyane asobanura kino gice. Ndagira ngo aya magambo tubanze tuyasome, nitumara kuyasoma
kugira ngo tumenye uburyo bwakoreshejwe kugira ngo ariya matangazo atangwe kandi abantu bemere kuramya. Baranditse baravuga ngo igikorwa cyo kuramya cyabaye icyo gihe ntabwo ari ikimenyetso cyo kwemera kuvuye ku mutima kandi gutekerejweho, ahubwo abantu babikoze kuko babihatiwe, bakangishijwe gutabwa mu itanura ry'umuriro, bakangishijwe gutwikwa. Uyu munsi wa none abantu bazakangishwa gufungwa, abantu bazakangishwa kunyagwa imitungo yabo, abantu bazakangishwa kwirukanwa ku kazi, abantu bazakangishwa kubuza gucuruza, abandi bazakangishwa kubuza gukora ibikorwa byabazaniraga inyungu. Abantu bazagira ubwo bakangishwa kwicwa, kandi ko ibi bintu mu byitege biri imbere yacu. Igikorwa cyo kuramya cyabaye icyo gihe ntabwo ari ikimenyetso cyo kwemera kuvuye ku mutima kandi gutekerejweho, ahubwo abantu babikoze kuko babihatiwe. Abantu bikubise imbere y'igishushanyo ariko imitima iri ahandi. Kwari ukugaragariza umwami ko bamwumvira gusa. Ngaba abantu bari mu kibaya cya Dura baravuze bati twebwe nitwemera ibintu tukagaragarisha imibiri ko tumwumvira nta kintu bitwaye. Ahari umwami Imana ntabwo iri bubone yuko rwose tuyigandiye. Imana nayo irabona yuko nta kundi twabigenza. Ni umubiri tubikoresheje gusa, ariko imitima yacu turayigumisha ku Mana. Bahereye ku batware bakuru b'umwami ukageza kubo hasi, bose bari bahari nk'uko Daniyeli yabarondoye ahereye ku bakomeye muri Daniyeli 3:3. Kuri bose kuramya igishushanyo byari kurangiza umuhango, kandi kuhaboneka kwari gusa kurengera umwanya w'ubuyobozi bafite. Ni bangaho uyu munsi wa none barimo kurengera imyanya y'akazi bari bafite, barimo kurengera imyanya y'ubucuruzi barimo, bakanga gushyira mu bikorwa icyo ijambo ry'Imana ribasaba ngo bashyire mu bikorwa ubutumwa bwo kwitungira amagara mazima, bakemera gushyira mu mibiri yabo ibintu nabo ubwabo badasobanukiwe ibyo ari byo. Kandi umuntu w'Imana nk'uko tubisoma mu Bagalatiya 5, mu mbuto zikwiriye kwerwa n'abantu b'Imana no kwirinda birimo. Ndagira ngo mwumve aya magambo. Icyari kigambiriwe ni ukwereka umwami ko bamwubashye, bamuyobotse n'umutima wose, kuko ari igikorwa cyari gutuma baguma kugirirwa icyizere no guhabwa imyanya y'icyubahiro mu bwami bwa Nebukadinezari. Ikintu mukiteho, iki kintu buri wese agitekereze, arebe uburyo ikibazo cy'inda kigiye kuba ingorabahizi ku bantu bose bumvaga mu mitima yabo bashaka gukomeza gukurikira Imana. Koko abantu barimo barashaka gukomeza gukundwa n'umwami, abantu barimo bashaka gukomeza gukundwa n'abayobozi b'amadini yabo. Umuntu arirengagiza kuvuga ukuri cyangwa kugushyira mu bikorwa kugira ngo rwose ye gukomwa mu nkokora, cyangwa se ibintu bigiye gukomwa mu nkokora. Ariko tega amatwi amagambo ari aha ngaha. Abakozi b'umwami bakurikiwe n'imbaga y'abaturage rubanda, kandi nibo bari benshi nk'uko bigenda ibihe byose. Tukiri aha, hari amagambo nifuza kongeramo yanditse mu gitabo cy'ivugabutumwa, amagambo ateye ubwoba. Amagambo mwarayasomye, ariko nanjye ngiye kongera nyasome kugira ngo abantu b'Imana twateranye uyu munsi n'abazakora iki cyigisho uyu munsi wa none be kuzakomeza gucibwa intege n'ibigomba kubatunga, kuko Imana yashyizeho umurongo w'uburyo abantu b'Imana bagomba gukomeza kubaho. Imana yiteguye no kubarengera niba ko baremeye gukomeza kumvira Imana mu byo yababwiye mu ijambo ryayo. Baratwandikiye kuri paje 189 ndetse n'190 ku gasubi ka mbere ngo baho ukurikije umurasire wose w'umucyo wabonye, kuko ibi bintu byonyine nibyo byakubashisha gufata icyemezo. Baho ukurikije umurasire wose w'umucyo wakiriye, inyungu zawe z'iteka ryose naha zishingiye. Ariko nuramuka ushatse kwitandukanya n'umurasire w'umucyo wabonye, kandi umutima n'amaboko ukawuhamanya nawo, ugashaka kwemera itegeko rya leta cyangwa itegeko ry'idini rinyuranyije n'itegeko ry'Imana, uzashimwa n'abantu ariko uzagawa mu ijuru, kandi uzabona ibihano bizakurikira abazemera kuramya inyamaswa n'ibishushanyo cyayo. Inyungu zawe z'iteka ryose naha zishingiye. Kandi iyi niyo mpamvu mvuga nti kunda umurasire wose w'umucyo wahawe, jya ku mavi maze usabe Kristo koroshya umutima wawe kubw'umwuka we wera,
maze ufate icyemezo ko utazongera gutandukira amategeko yayo. Amen. Isubi ikurikiyeho iravuga ngo ibyiza ni ukubura umwanya wawe, umwanya w'akazi aho kubura Yesu. Ntugatekereze ko nuramuka wiyemeje gukurikira ukuri kwa Bibiliya uzatakanya wawe ku kazi. Ibyiza ni uko watakaza umwanya aho kubura Yesu. Ibyiza ni uko wasangira kwiyanga no kwitanga n'umwami wawe aho kuruta uko wagendera mu nzira yawe bwite wishakira kwirundanyiriza ubutunzi bwo muri ubu buzima. Nta na kimwe muri ubwo butunzi ushobora kuzajyana mu gituro. Nunazuka nta kintu uzazukana, ariko niba ufite Yesu uzaba ufite byose. Amen. Ndimo ndasoma mu gitabo cy'ivugabutumwa kuri paje 190. Nunazuka nta kintu uzazukana, ariko niba ufite Yesu uzaba ufite byose. Niba ufite ibyo uzaba ukeneye byose kugira ngo utsinde igeragezwa ryo ku munsi w'Imana. None se urumva ibyo bitaguhagije? Muvandimwe wanjye, wishaka kwitsindishiriza. Oya, iteka ryose abizera buriya cyangwa se rubanda bakunda kuyoboka. Rubanda bakunda gukurikira ibyo abayobozi babo bagiyemo batanitaye n'ibyo bintu byemerwa n'ijambo ry'Imana cyangwa ritemerwa n'ijambo ry'Imana. Muri iki gitabo cy'umunyamateka Jacques Duka batubwiyemo igitekerezo bita Panurge, watubwiye igitekerezo cy'intama. Iki gitekerezo ahenda gicaho mu ncamakeya ni igitekerezo gitangaje. Yatubwiye uburyo hari umuntu wari ufite intama nyinshi cyane muri Palestina, azitoza kubaha cyangwa se kumvira. Ariko izo ntama ngashakamo intama ayigira umuyobozi, arayitoza neza ikazajya iyobora izindi, zaba zijya kurisha cyangwa zaba zigaruka mu rugo. Igihe kimwe umuntu aza gukunda iyo ntama ye, ayikunze amusaba kuyimugurisha kandi akenera ya yindi yayoboraga izindi ntama. Igitekerezo cyumve neza. Igihe yakeneraga ya ntama yayoboraga izindi, yabanje kumubwira ko atayigurisha. Kubera ko umuntu yari afite umugambi y'icyo yashakaga, yakoze ibishoboka byose, aramutoteza, aramwinginga cyane, amwotsa igitutu ngo amugurisha ya ntama. Wa mugabo nyiri intama aravuga ati ariko ubundi reka mushyireho amananiza yijyane. Aramubwira ati iyo ntama yanjye uzama amadolari 1000 runaka. Amuca amafaranga menshi cyane y'amananiza yagura umukumbi wose. Ariko igihe yamucaga amafaranga menshi cyane, wa muntu ngo yaragiye amara igihe kinini ataragaruka. Ariko aravuga ati uriya muntu apfa kuba yaranciye ariya mafaranga, nanjye nzayashaka ariko mbona iriya ntama nzarebe ikindi azunguka. Ngo igihe cyarageze, wa muntu azana ya mafaranga, abwira nyiri intama ati amafaranga wantumye ndayabonye, ngaya nanjye ni intama yanjye. Undi ashaka kwanga, aramubwira tumva ibintu twarabisezeranye, kandi aho abagabo basezeranye niho bahurira. Umenye neza ko itegeko ibyo abantu basezeranye ubwabo bibahindukira itegeko. Iyi ntama amafaranga wanciye ndayazanye nanjye yiwe. Umuntu abuze uko abigenza yemera gutanga ya ntama. Igihe yatangaga ya ntama, nta kindi cyakurikiyeho, wa muntu ya ntama yarayijyanye. Ariko biba ngombwa yuko izindi ntama ko zitasohokanye nayo zagiye zikurikiye aho ya ntama yaciye, zihanga amaso aho ya ntama yarengeye. Igihe izo ntama bazisohoraga ngo zijye kurisha, zagiye zikurikiye uburari bw'aho ya ntama umuyobozi wabo yaciye, zirayikurikira. Ariko wa muntu wayiguze yari afite uburakari mu mutima, ntabwo yari ayiguriye urukundo, yari ayiguriye guhemukira nyiri intama. Ngo arayijyanye ayigeza ahantu hari umusozi w'igihanamanga munini cyane, ayicurikamo ya ntama, iragenda irapfa. Imaze gupfa, igihe za ntama ngenzi yazo zasohokaga zikurikiye uburari bw'aho yaciye, zageze kuri ka gacuri zose nazo zishiriramo zirapfa. Wa muntu asigara nta ntama n'imwe asigaranye, kubera umutego wa muntu yari yamuteze. Muri iki gitekerezo baratubwiye ngo abantu bose ntabwo bari bazi ibyo kuramya ubwabo, bari bakeneye kuyoborwa ku kantu kose. Bagomba gukurikiza amabwiriza bahabwaga badakebakeba, batazi n'impamvu. Ni ko ubuyobozi bw'igitugu bwose bukora, ntabwo bubazwa impamvu.
iki gihe cya Nebukadinezari nta muntu n'umwe bashaka akabaza. Igitekerezo cy'umunyamateka batwise ngo bise ngo ni panirije kitubwira ko intama iteka ryose ngo zirayoboka, aho zerekejwe niho zijya, ibyo zigishwe nibyo ziyoboka, ntabwo zizi ubwazo kwihimbira ayazo magezi, ntabwo zizi kwicukumburira ngo zimenye ngo ese byanditswe gute. Iteka ryose intama zigira gute? Zirayoboka. Aba bantu baratubwira ngo Bibiliya yatubwira ngo bose bahagarara imbere y'igishushanyo bakoze imirongo myiza biteguye gukora ibyo basabwa byose. Ahari ni ukuzamura ukuboko, igipfunsi se, icyo umuyobozi asaba cyose bari biteguye kugikora. Ubwinshi bw'abatware na rubanda n'imiziki yakubitaga byasabaga guhuguka kugira ngo bumve ibyasabaga n'umuyobozi wa gahunda. Icyo kintu mu cyumba aha hantu batubwiye ko hari ubwinshi bw'abatware, amategeko yavaga hejuru akamurongo akagera hasi ku muyobozi wo hasi. Icya kabiri, rubanda rwari rwinshi, rwari rwaje kuyoboka cyangwa rwaje kuramya. Icya gatatu, hagomba gukoreshwa umuziki kugira ngo abantu bose bayoborwe n'umuziki mu gufata ibyemezo. Ibi bintu byasaba guhuguka cyane kugira ngo wumve ibitangwa n'umuyobozi wawe. Uramutse utabyumviye wagomba kugerwaho n'ingaruka zo gutanga mu itanura ry'umurimo. Nagira ngo mukurikire. Gushyira ku mutima umugambi w'igikorwa ntabwo byari ngombwa. Gushyira ku mutima umugambi w'igikorwa ntabwo byari ngombwa. Icyangombwa kwari ugukurikira neza no gukora ibisabwa. Kuvuga ngo nabizirika ngo mu mutima wanjye ibintu rwose ngo reka mbizirikane mbishyire ku mutima, ntabwo ibintu byari bikenewe. Icyari gikenewe kwari ugukurikiza neza no gukora ibisabwa. Ndagira ngo wite ku magambo akurikiye. Umuziki wari ufite umwanya w'ingenzi muri iki gikorwa. Orchestre yari yiteguye neza kandi ibicurangisho by'ubwoko bwose byari byateguwe. Ibikoresho bitatu bikoreshwamo umwuka n'ibindi bitatu by'imirya nk'uko Daniel yabivuze bigaragaza ukuntu umuhango wari wateguwe. Ibyangombwa byose byari bihari uretse ibikora ku mutima. Ibyo byonyine bitari bihari. Yari gahunda gusa. Uyu munsi wa none hari abantu bakibwira abantu ngo bariya abantu ntabwo bagira gahunda, ntabwo bahiza gahunda, kubera yuko batakijyaho abandi baba bateraniye. Bariya abantu ntabwo bakurikiye Imana neza kubera yuko batemera ubutware bwa kanaka. Ibintu byose, ibintu byo kwita ku kunoza cyane gahunda kenshi bibangamira akayihayiro ko gusubiza ikibazo cy'inzara n'inyota by'umutima. Ndasubiramo, ibi bintu byo kwita no kunoza gahunda cyane kenshi bibangamira akayihayiro ko gusubiza ikibazo cy'inzara n'inyota y'umutima. Abarengera inyungu zabo bita cyane ku kubahiriza gahunda n'amategeko cyangwa se amabwiriza, kandi wabo gutekereza no kwizera ntabwo bigira umwanya. Imihango y'idini y'Ibabeli ijijisha imitima ikibwira ko ikungahaye mu by'umwuka. Aka kantu ko mu Itangiriro 11 mukumbi. Imihango y'idini y'Ibabeli ijijisha imitima ikibwira ko ikangahaye mu by'umwuka. Ahasa n'aha rero umuziki ugira umumaro cyane kuko amarangamutima akangurwa n'injyana abeshya abantu kuba mu mwanya w'iby'iyobokamana cyangwa se bakumva ko bafashijwe. Abakera ibanga bari barizi, ibanga ry'umuziki, ku buryo baryifashishaga rikabyutsa amajyejuru mu bizera umwuka w'iby'Imana. Ntibitangaje rero kumva ko umuziki wagiye uhuzwa n'ibiyobyabwenge n'ubundi buryo bwo gushitura amarangamutima ngo abantu bibeshye kwinjira mu musabano udasanzwe n'Imana. Nyamara ari amarangamutima gusa. Aba icyo baba bagambiriye bakigeraho mu buryo bworoshye, ariko igikorwa cy'amajyejuru kidashora imizi. Uyu munsi kurusha ikindi gihe bitewe n'iterambere rya muzika, ubu buryo burakoreshwa cyane,
abantu batagira ingano baraterana bagatwarwa n'injyana z'indirimbo z'abacuranzi n'abaririmbyi bahindutse ibishuko n'ibiyobyabwenge ku rwego rwo hejuru muri kino gihe cyacu. Abantu ntibabe bakigira ikindi batekereza. Usanga amagambo n'ireme ry'ubutumwa bitakiri ngombwa ngo bemeze abantu, umuziki gusa, bagatwarwa batazi iyo bajya. Igitero cy'umuziki cyageze no mu matorero kugira ngo barwanye ubukonje mu bya mwuka, biriho cyane muri iki gihe. Hifashishwa umuziki nk'ikiyobyabwenge cyo kubashitura, ariko ntaho kibageza mu by'ukuri. Bavandimwe banjye, aya magambo ni menshi, reka nsimbukeho gatoya nsoma amagambo akurikiye. Ntabwo tugomba kugira icyo twisigira igihe turi mu gikorwa cyo kuramya. Umuntu agomba kwiyegurira Imana wese, naho ubundi wazashiduka upfukamanye n'imbaga y'abantu batazi ibyo barimo imbere y'ikigwamana kibonetse cyose. Mu kibaya cya Dura ababwiriza b'i Babeli ntabwo byasabye izindi mbaraga z'ubutumwa bwerekana ikigambiriwe. Umuziki wonyine warabafashije abantu binjira mu gikorwa cyo kuramya igishushanyo batazi impamvu. Uyu munsi wa none babwire abavandimwe banjye, ibintu birimo bihaza ubwonko bw'abantu ni byinshi, ku buryo abantu bazajya bisanga bari mu bintu nta no gutekereza, nta no kubanza gusenga ngo baze Imana icyo bakora. Baranditse ahangaha ngo ni ukwemera kuje pafu kandi kutaramba. Baravuze ngo nimwumva amajwi y'amahembe n'imyirongi n'inanga n'amasambura n'amababura n'amakondera n'ibintu by'ubwoko bwose bivuga, muhere ko mubarare hasi muramye igishushanyo cyiza aho umwami Nebukadinezari yakoze. Bafashwe n'amarangamutima bitewe n'umuziki, batwarwa no kuba mu gihiriri cy'abantu bose, bikubita hasi bubamye, batiriwe bibaza ku bikurikiraho n'impamvu zabyo. Uyu munsi wa none abantu barimo gupfa kwikubita hasi gusa bakaramya, barimo bashyira ibintu mu bikorwa batazi n'aho bizabageza n'ingaruka bizabazanira. Ibintu biteye ubwoba cyane. Dukeneye kuba maso, dukeneye guhubuka cyane, dukeneye ubutwari n'imbaraga byari bifite n'abasore batatu tugiye gusoma. Aha hantu nk'uko twabisomye mu gihe cy'umwamikazi Esiteri, hari ingenzuzi zari zishinzwe kureba niba kanaka na kanaka bashyize ibintu mu bikorwa, kandi ntabwo barebaga iteraniro ry'abari bateraniye aha bose. Hari abantu bari bazwi neza ko iteka basanzwe bubaha Imana yo mu ijuru nibo bagenzurwaga. Reka twumve umurongo wa 7 wa 8. Uwo mwanya Abakaludaya baza kurega Abayuda, babwira umwami Nebukadinezari bati, Nyagasani Nyeguhoraho washyizeho itegeko ngo umuntu wese uri bwumva amajwi n'amahembe n'imyirongi n'inanga n'isambuka n'amababura n'amakondera n'ibintu by'ubwoko bwose bivuga, yubarare hasi ngaramye igishushanyo cy'izahabu. Ngo n'umuntu wese wanga kubarara hasi ngakiramye ajugunywe mu itanura ry'umuriro ugurumana. Nuko rero hariho Abayuda, tugarutse kuri ba Bayuda wahaye gutwara igihugu cy'i Babuloni, aribo Saduraka na Meshaki na Abedenego, batakwitayeho Nyagasani, ntibakorera Imana zawe kandi banze kuramya cya gishushanyo cy'izahabu wahagaritse. Umwami Nebukadinezari ararakara, arabahamagara, arababwira ati muramuka mwumvise ariya matangazo yose mubarare muramye. Murongo wa 16, Saduraka na Meshaki na Abedenego basubiza umwami bati, Nebukadinezari bati, nta mpamvu tuba tugusubiza iryo jambo. Niba ari ibyo Imana yacu dukorera ibasha kudukiza mu itanura ry'umuriro ugurumana, kandi izadukiza ukuboko kwawe Nyagasani, ariko nayo itadukiza Nyagasani, umenye ko tutari bukorera Imana zawe habe no kuramya igishushanyo cy'izahabu wakoze. Ndagira ngo mutekereze iki kintu cyane. Aba bahungu ntabwo bigeze bashaka kwikiza. Aba bahungu barakangishijwe, bateye ubwoba, kugeza ubwo n'umwami ubwe byavuye ku bategetsi bo hasi bigera ku mwami, ababwira ko nibaramuka bemeye byibura bagakora agasinye gato ko kunama, gato cyane, biraba bihagije rwose, asanzwe abizi ko waha Imana yo mu ijuru, ariko aravuga ati mwintesha agaciro muri aba baturage nyuma, mwuname gake gusa. Ariko baramubwiye bati, nta muntu wadutumye ibi bintu, kandi turakubwiza ukuri yuko nta n'impamvu yo kwisobanura. Ntabwo abantu b'Imana bisobanura ko amagambo menshi ntabwo ari cyo gisubizo. Imico yanjye ikwiye guhinduka igisubizo ku badukikije.
babwiye umwami bati ntabwo ari ngombwa, Imana dukorera idukize kandi itadukize, twiteguye ko ikitugeraho cyose niba ari ukuduta mu itanura ry'umuriro n'ibindi byose ntacyo bidutwaye. Uyu munsi wa none hakeneye gufatwa ibyemezo, kandi ibyemezo bya nyuma, ibyemezo bya burundu, hatitaye ku bizakurikiraho ugafata icyemezo. Nk'uko tubisoma muri iki gice, igihe cyarageze bano bantu batabwa mu itanura ry'umuriro, kandi uko byagenze mwarakubonye, Imana yarabarengeye. Wowe ushobora kuzafatirwa ibyemezo ntubone Imana igutabara mu buryo bugaragara, ariko icy'ingenzi ni kimwe, nk'uko biri bivuga, hahirwa abapfapfiriye mu mwami Yesu. Hahirwa umuntu ushobora kurenganyiza uburyo gukiranuka, nk'uko Pawulo yabyandikiye Timoteyo, iteka ryose abari muri Kristo Yesu bazagira gute? Bazarengamo. Tugeze mu gihe gishishana, tugeze mu gihe umuntu wese akwiye guhitamo agomba kuramya uwo ari we, kandi icyemezo kigafatwa n'umuntu wese ku giti cye, igisubizo kigatangwa n'umuntu wese ku giti cye. Umuntu wese agomba kuba yicaye hasi afite ibyiringiro, kandi afite igisubizo ku muntu wese wamubaza impamvu z'imyizerere ye, impamvu z'ibyiringiro bye. Nk'uko tubisoma mu bahanuzi n'abami, ya paje nababwiye ya 262, baratubwiye ngo Imana ntiyigera ihatira umuntu kuyumvira, irekera abantu bose umudendezo wo guhitamo uwo bazakorera. Amen. Hari ibyigisho by'ingenzi twakwigira ku byabaye ku basore b'Abaheburayo mu kibaya cya Dura. Muri iki gihe cyacu ntabwo, nubwo nta kibi bazaba bakoze, benshi mu bagaragu b'Imana bazatangwa mu maboko y'abantu buzuye ishyari n'ubugome mu by'idini, bakoreshwa na Satani kugira ngo bakozwe isoni kandi bahohoterwe. By'umwihariko umujinya w'abantu uzahagurukira bubahiriza isabato yo mu itegeko rya 4, kandi amaherezo ku isi hazacibwa iteka rirwanya bene abo, ribacire urwo gupfa. Igihe cy'amakuba kiri imbere y'ubwoko bw'Imana, kizasaba kugira ukwizera kutadohoka. Abana bayo bagomba kugaragaza ko ariyo baramya yonyine, kandi ko nta kintu na kimwe gifite agaciro ndetse n'ubuzima bwabwo gishobora kubashora na gato mu kuramya kutari uk'ukuri. Ku mutima w'indahemuka ku Mana, amategeko y'abantu b'abanyabyaha kandi bagira iherezo azahinduka ubusa imbere y'ijambo ry'Imana ihoraho. Ukuri kuzumvirwa n'ubwo ingaruka zo kukumvira zizaba ari ugufungwa cyangwa guhunga cyangwa se urupfu. Iki kintu mucyumve. Nk'uko byagenze mu gihe cya Saduraka, Meshaki na Abedenego, niko no muri iki gihe giheruka cy'amateka y'isi Uwiteka azagira icyo akorera bikomeye abahagarariye ukuri bashikamye. Uwagendanye n'abasore b'Abaheburayo mu itanura ry'umuriro azabana n'abayoboke be aho bazaba bari hose. Kubana nabo kwe kuzabahumuriza kandi kubakomeze. Hagati mu gihe cy'amakuba, amakuba atigeze kuba uhereye igihe amahanga yabereyeho, abo Uwiteka yitoranyirije bazahagarara batanyeganyezwa. Satani n'ingabo z'ikibi zose ntizishobora kurimbura umunyantege nke hanyuma y'abandi wo mubera b'Imana. Amen. Abamarayika bahebuje mu mbaraga bazabarinda, kandi Uwiteka azabigaragariza ari Imana isumba ibigirwamana, ishoboye gukiza rwose abayiringiye. Izina ry'Imana yacu rihabwa icyubahiro. Bavandimwe banjye, tugiye kugera ku musozo w'icyigisho cyacu, ariko mbere y'uko dusoza hari amagambo nifuza kubabwira, hari amagambo nifuza gusoresha. Aya magambo nshaka ko dusoma, twamara kuyasoma tugasoma amagambo yanditse mu ntambara ikomeye tugasoza, yanditse kuri paje 174 mu cyigisho kiva amategeko y'icyumweru ajijisha, mu gitabo cyitwa Kwitegura akaga gaheruka. Ngiye gusoma amagambo ari kuri paje 174. Agatitere kavanga amategeko y'icyumweru ajijisha. Ni agatitere twagombye gusoma kose, ariko iminota yagiye, mbasaba gushaka igitabo kano kantu mukagasoma mukumva uburyo amategeko y'icyumweru agomba kuzashyirwaho mu buryo bujijishije cyane. Hano baratubwira ngo ku isubi isa nk'aho ibanza hejuru, Dogiteri Foma araca akarongo ku gaciro k'idini mu mategeko ya Dimashi. Mu gihe cyakurikiyeho, ubwo bamubazaga impamvu umuryango we utagaragaje icyo cyifuzo imbere y'urukiko rw'ikirenga,
igihe basuzumaga iby'amategeko y'icyumweru, Dr. Fama yaranditse ati kimwe n'umuryango uwo ari wo wose twirinze gushyira ibyangombwa by'umuntu ugira inama ushinzwe kuburanira abandi, kubera ko twasanze byari iby'ubwenge kugaragaza igitekerezo ku byerekeye umunsi w'umwami werekanwa nk'aho ari itegeko rya leta aho kwerekana mu rwego rw'idini. Aya magambo nsomye siyo nashakaga, ni uko nagira ngo tuze kumva kontekste arimo. Ni muri ubwo buryo amategeko y'icyumweru yerekanwa ameze nk'ibyemezo byo kwitungira amagara no kutugirira neza. Ni muri ubwo buryo amategeko y'icyumweru yerekanwa ameze nk'ibyemezo byo kwitungira amagara no kutugirira neza mu gihe bahisha ingaruka nyakuri zayo. Niyo amategeko y'icyumweru arimo kugenda ashyirwaho mu buryo bujijishije, kandi ukagenda ashyirwaho akaba ameze nk'ibyemezo byo kwitungira amagara. Bigaragara ko Satani ndetse n'inyamaswa barimo bakora ibintu byo gushyira amategeko y'icyumweru ariko mu buryo bujijishije, bagaragariza abantu ko ari uburyo bwo kugira ubuzima bwiza, bagaragariza abantu ko ari uburyo bwo kwitungira amagara kugira ngo ubuzima burusheho kuryoha. Nyamara baratubwiye aha ngaha ngo mu gihe bahisha ingaruka nyakuri zayo. Aya magambo ni amagambo mbasaba kugira ngo muzakomeza mwisomere, kuko baragaragaza neza ko amategeko yose y'icyumweru uburyo agenda ashyirwaho mu buryo bujijishije, ikintu cyose gikorwa bagaragariza abantu ko ari uburyo bwo kwitungira amagara ngo bagire ubuzima bwiza. Ibi ni ibintu bikomeye cyane. None ntabwo uragwa muri uyu mutego ngo wisange mu kuramya kutari uko ukuri. Ntabwo urisanga wageze mu gihe cyo kubarara. Imana yiteguye gufasha kandi yiteguye kurengera abifuza kwihitamo nk'umwami wabo gusa. Yiteguye kurengera abifuza kuyinambaho nubwo byabageza ku rupfu. Ariko ibyo bintu umuntu ashobora kuzabishobora gusa ari uko abana n'Imana, kandi abana n'Imana neza. Mu ntambara ikomeye paje 435 hari amagambo nshaka gusa. Ndasoma agasubiko hasi nsubire ku gasubika ari hejuru. Haranditse ngo igihe cy'amakuba atigeze kubaho kiradusatiriye. Dukeneye kuba dufite indi mibereho itari nk'iyo dufite ubu, ya yindi benshi bahinyura badashobora kugeraho. Agasubika ka kabiri uturutse hejuru. Igihe cy'umubabaro n'agahinda kituri imbere kidusaba kugira kwizera gushobora kwihanganira intege nke, kuzarira n'inzara, kwizera kutazacogora nubwo haza ibigeragezo biteye ubwoba. Igihe cy'imbabazi cyahawe abantu bose kugira ngo bitegure icyo gihe cy'akaga. Yakobo yatsinze kubera ko yihanganye kandi agafata icyemezo kidakuka. Amen. Intsinzi ye ni igihamya cy'imbaraga y'amasengesho ahoraho. Abazashikama mu masezerano y'Imana nka Yakobo kandi bakihangana nkawe bazatsinda nk'uko nawe yatsinze. Abadashaka kureka inarijye ngo bababarire imbere y'Imana, basenga ubudasiba kandi basaba umugisha babikuye ku mutima, ntawo bazahabwa. Mbega ngo gukirana n'Imana biramenywa na bake. Ni bake bigeze kwegurira Imana imitima yabo bafite ibyifuzo bibatsika kugeza ubwo imbaraga zibashiramo. Igihe imiraba y'ubwihebe itabonerwa ururimi rwo kwisobanura isuma yisuka ku muntu usenga Imana, mbega ukwizera kwa bake gusa ngo kuraba ariko gukomeza gushikama ku masezerano y'Imana. Imana idufashe kugira ngo kwizera kwacu kubashe kunamba ku Mana, nk'uko dufite indirimbo ivuga ngo unambe ku Mana ntuyimure, bona nubwo waterwa n'impagarara uzagarukirwa na rutare. Ariko ndakwinginga cyane kugira ngo usabe Imana ikubashije gushikama kuri rutare kandi ikubashije kunamba ku Mana, ikubashije guhitamo neza, uhitemo Yesu, uhitemo kuramya kwemerwa n'ijambo ry'Imana. Kumvira abayobozi mu buzima busanzwe ntabwo ari bibi, baba ari ab'idini cyangwa se ubutegetsi bw'igihugu,
ariko igihe cyose ubuyobozi bw'itorero cyangwa ubuyobozi bwite bw'igihugu bushatse gushyiraho amategeko anyuranye n'umudendezo w'umutimanama mu kuramya Imana, umuntu agomba guhitamo kuramya Imana kurusha kuramya ubutegetsi bw'umuntu. Imana itubashije guhitamo kuramya Imana kandi neza, itubashije guhitamo gutsindishizwa n'umuntu ko kwizera ko n'iryo nzira yonyine twabonamo imbaraga zitubashije kuramya Imana kwemerwa n'ijuru, ngo tuzabashe guhabwa imbaraga mu gihe ijuru ryatangiye gutanga imbaraga y'Umwuka Wera mu mvura y'itumba, kuko ibijojoba byayo byatangiye gusukwa. Natwe igihe ijuru rigenderera abandi, natwe ntirudusige. Akicaye ku ntebe y'imbabazi riduha imbaraga n'ubushobozi bwo kwihanganira imigaro yose yiteguye kutwisukaho mu gihe cya vuba cyane kiri imbere yacu. Uko niho gusaba kwanjye nisabira, kandi namwe mbasaba kunsabira, nanjye mbasabira mu izina rya Yesu. Amen. Dusenge. Data wa twese ushobora byose, izina ryawe rihimbazwe. Izina ryawe rihuje n'uko uri, ushobora byose, ndetse n'iby'abo mu isi batekereza ko bidashoboka, uhimbazwe kuko urabishoboye. Ubasha gukura umunyabyaha mu cyaha ukamugeza mu gukiranuka biciye mu kwizera igitambo cya Kristo, gutsindishizwa n'ubuntu bw'Imana kubwo kwizera, kandi kwizera gusa. Icyubahiro n'ikibi cyawe. Mu gihe cy'akaga katari kamwe nk'uko twabibonye mu gihe cy'umwamikazi Esiteri, ndetse tukabibona mu gihe cya Nebukadinezari i Babuloni, imbaraga z'ubutegetsi bw'isi zifatanyije n'ukundi kuramya gushingiye ku madini kandi kuramya kutari ukuri, zagiye zishyira ibigeragezo bikomeye cyane imbere y'ubwoko bwawe kugira ngo bubigwemo kandi buramye mu buryo butari ubw'ukuri butemerwa n'ijambo ry'Imana. Twabonye aho Morodekayi, Esiteri ndetse n'Abayuda bari batataniye mu bihugu hirya no hino ku isi, bambaye ibigunira, bararira kandi baraboroga basaba gutabarwa no kurengerwa n'Imana, kandi Imana yarabarengeye. Twabonye uburyo Saduraka, Meshaki na Abedenego babwiye umwami bati si ngombwa ko tugusubiza, naho Imana itadukiza ntabwo turi bupfukamire ikigirwamana cyawe. Tugeze mu gihe gikomeye cyane cyo kuramya. Tugeze mu gihe gikomeye cyane aho umudendezo w'umutimanama urimo gucecekeshwa. Tugeze mu gihe abana b'Imana biciye mu mibiri yabo barimo basabwa kuramya inyamaswa n'igishushanyo cyayo, kandi mu buryo batihitiyemo. Uyu munsi wa none amatangazo arimo atambuka hirya no hino ko abantu batemerewe kuguma mu kazi, abantu batemerewe kugura cyangwa kugurisha, igihe cyose ari ibyemezo runaka byo kuramya ubundi bubasha bazaba batemeye. Nyamara abana bawe bafite ukuri mu ijambo ryawe bubereka yuko imibiri yacu ni insengero z'Umwuka w'Imana uba muri twebwe. Ntabwo turi abacu ngo twigenge. Igihe turya cyangwa tunywa ntabwo dukwiye gufata ibyemezo tutayoboye rwose n'ijambo ry'Imana n'Umwuka w'Imana. Ibyo bintu bitubashishe, dore nta mbaraga dufite, dore ntabwo twabasha kwirwanirira. Igihe inama yahuje abo mu isi bose ishaka gushyiraho ibyemezo byo gukuraho isabato y'ukuri ngo bashyireho icyumweru iteranye, ubu ubwoko bwawe kuvuga ukuri bushize amanga, kandi ubashisha abana bawe gukomera ku kuri mu gihe gikomeye nk'iki, kugira ngo babashe kukwitegura. Kwizera dusaba kugira ntako dufite, imbaraga dusaba kugira ntazo dufite. Uduha imbaraga mwami mwiza, udukize icyaha, udukize kononekana no kwangirika kw'imico, utwuzuze Mwuka Wera. Udusukire imvura y'itumba, kandi imvura y'umuhindo urangiza umurimo wayitumye mu mibereho yacu, ngo rwose tubashe gukomeza kugundira Kristo gusa, kandi ubwo azerekanwa tuzamusanganire twakozwe n'isoni. Abana b'Imana twateranye bose uduhane umugisha, kandi uha umugisha umuntu wese uzakurira ibyigisho yifuza gukira. Byose mbisabye Imana mu izina rya Yesu. Amen.